Abre ufite gasongo ufite mitima na irige na mitima rafite nuzo invitation mukaka ubu rero ni ndatwari igikombe yarafite invitation emero inama na igira rero ni twaraguriye amafaranga ayo jira baraje ayo yarwa tubyaraje niba ndatwari igikombe kwa karindwi mu statement ni statement rero je ndatse kwazirabo ni statement tuzabukora ni oya bwo ngo amafaranga 60 oya ikipe uzi kwa kakaye na wundi mukinyi wakwinjira ikaba kiye hari wagomba kurangiza sezo ariko zimpamvu se muri niba ndatwari igikombe bazabwira abakunzi ba Rayon ngo twatanze ugeraga amafaranga dutanga Rwatubyaye mutwihangane ko tutazikubona byaba batwara icyamahoro Rayon Sport ikaga ariko nubundi yagitwara nubundi yagitwara ariko abakinyi bari gusoka babasinya tuzemeranye bari gusoka ariko mu mwanya mwiza wo kurekura abakinyi bimeze gutya ariko amafaranga bivuze ku wa gatandatu bagende ariko maze kibanza bahatanira ikintu kimwe urubuka match Rwatubyaye bakina ikipe ya police yabatsinze uzi ati santare yari gukina rinde yari gasomanana oya buri bone mu kuri match yari Zidane na nuto amos na musiko umu defenseur santare ni arumwe ariko se Oya iyo tugiye kubara gute dusha no kuba ahari none hagabafasha uremera ko ari afasha uremera ko ni business iyo statement tuzakorwa babanze badatwaye igikombe azabwira abafana ati none twe twagurishije gera tubona amafaranga Rwatubyaye mutwihangane ariko none aba nabaki babasinya ikipe kurekura abakinyi babasinya ugiye kurangira n'ahantu champion igeze muri fazare barabarekura cyane ni ibintu bibaho nese aya makipe yuko mu yose agiye abakinyi muri fazare dufate mu rugero fazare tu reka nguhe mu rugero tu reka na transfer reka nguhe urugero almost ukurikira umupira ikipe twari sporting igurisha Bruno Fernandes ni wari uyo twaye wenyine atsinda buri munsi bamugurisha mu kwezi kwa mbere bitewe nuko deal miliyoni 63 na zingahe babonaga projet bazuba amafaranga y'umurengera yakumvikana 2020 kwezi ari cyo gihe numva buri kipe igira stati yayo sibyo buri kipe igira nyine umurongo kipe ziba ari selling club kipe zinyine zicuruza iyo niyo wayiza niyo waza mu gitondo mu kinyara yasinye nijoro yamukugurisha cyane sibyo kuko yo ni selling club ndabishyira icuruza harimo ikintu cy'igikombe ubundi Rayon Sport nabaye akabaye ari selling club kuko ni ikipe nkuru akaba ari ikipe irwanira ibikombe umupira cyo mu Rwanda urabivuga ngo ukeneye amafaranga kare ubonye susi y'amafaranga ariko nanone 20 million ikipe y'abafana ikenera n'ibikombe sibyo cyane cyane yes niyo priority ku ikipe y'abafana amafaranga arafasha ariko priority ku ikipe y'abafana no gutwara igikombe. Okay. So kuri Rayon Sport rero kuri Rwatubyaye. Icyo numva ni kimwe. Cyangwa Rwatubyaye afite ukuri. Sibyo? Narabonye amahirwe. Na Rayon Sport ifite ukuri. Kuko ntago ari igihe cyiza cyo kugurisha. Nibi nagurishije akaba yigurisha ku mafaranga ari buze akagira icyo ahindura muri Rayon. Sibyo? Kuko buriya nge nemera ko Aimable ufite prime n'urugero nziza. Sibyo yakina nk'ibyo Rwatubyaye yakina oya wenda ntago bakina ibintu bisa ariko uvuze ikintu gikomeye Aimable ni umukinnyi witwaye igikombe cya shampiyona nyine bivuga ejo bundi twarabibonye gasa kuzenguruka oya ibyo bibaho nta mukinnyi batazenguruka ejo ni mugoroba ntabwo wabonye nibyo ndimo nkubwira bavandeke ariko wahawe umwanya agahabwa ikizi gasongo agahembwa akaba motive gasongo amafaranga yavuye kwa Rwatubyaye yamureriragaritswe ariko barakomeje nyine ya mufatira amafoto ari kumva abasore babuze ikime agatanga abantu barayizuye uyu munsi ariko imwe konyara kuri sitade y'ibitego bitanu ku bitego bibiri abo ngabo ni abasore bakite ya ofisho ofayo sports abantu bashobora kugira ngo ni 5 n'abafite ngo kubita nk'izindi eshatu zikagira mu ijana
Ibyo rejise avuga ku rundi ruhande amafaranga arakenewe ariko nta muntu washima leta ya dina komite ye uyu munsi kuko bafashe babonye amafaranga bakagurisha Rwatubyaye bakagurisha Arsene bakagurisha undi ninde wakane hari Ruvumbu sibyo nubwo amafaranga yaza Ruvumbu niwe wateza akabazo uje sinasaga na Rwatubyaye ni kapiteni ku rundi niba ari amafaranga none subu nange nacyambara wewe ntabwo cyambara rejise Bisabikise sukubishyira ku kaboko ugishyire kuri nasi ube kapiteni wacu aka kanya wagishyira ukaba kapiteni wacu ibyo byo byose reka dutegereze turebere iyo izakuramo iki batubyaza n'iki ariko ku nyungu aho kugira ngo mukinishe atari motivisi divu aho kugira ngo mukinishe atari motivisi za 50 aho kugira ngo Abafana bareyo sport ijo ntambwe bizakora press conference ngo yangu kwagurisha abakinyi bazabugira ati bahaye ariko se n'umuntu umwe n'ziri compete nange ndinyobora ubivuzuzeho ufata abakinyi bose birundeho bagumane none se at the end of the day se nubatwara igikombe ko abafana bahinduka nibavuga ngo wanze gutwara igikombe none se ipira nakenye wanze n'amafaranga kugira rapide ntabwo twiye kubona abagira krisimeze gutyo ntabwo twiye kubona se nagombi savuga ngo ngo kugira sport yanze gutera mpaga byarashobokaga reka kandi barangara byumva ko batatera mu mwanya w'abayobozi ba resport ya masaha sibyo icyambere banture transfer bakoze muri retour icyambere abantu batakabyo ni prop urabinabibona mbere sibyo muzamubona kugerageza sibyo nabo wari ufite bagerageza ugiye kubatanga ariko iki cyo butumwa burebure hano bw'umuntu bita munyakazi nange nako esadata tanze ubutumwa esadata munyakazi ashobora kuba byamugezeho inkuru twavuze ati waramutse Sam Karenzi na Regisi numvise amakuru mwatangaje ku nkunga nahaye ikipe ya Kiyovu nk'umusportifu reka mbanze ngaye abatangaje ibyo nakoze kandi nanagaye bamwe mu bafashe ibyabaye nk'aho ari amahano aya si amahano ahubwo no gushyigikira siporo kuko bose batangaje aravuga bo muri Kiyovu bavuze amakuru bafashe nk'aho ari amahano aya si amahano ahubwo no gushyigikira siporo kuko tura sportifu no gushaka ko itera imbere mu nkundire nibutse ko nigeze kugura season ticket y'ibihumbi 500 ya Kiyovu